sinzi ikiciro nakwishyiramo kuko ndamutse ari ibintu mvuga ngo ndakunze urebye amatelefoni y'abantu hirya no hino mpamagara abangira inama sibyo no ku mudugudu katabaro pasteur Rushema yanyicaje inshuro eshatu zose nkanahava rwose nanapfukamye nanemeye uburyo biza nkashiduka navuze nanjye ntago mbise bavuga ko nasaze bavuga ko nabwenge ngira bavuga byinshi ku mudugudu banumirijeho inama kabiri muri biro nyobozi ziyongera kuri izo za pasteur ziyongera ku za pasteur mpamagaro wanjye ntanjye ubwanjye ha mugane wabandi ntanjye mbono uzancisha umutwe kabisa kubeye rero ntanjye niko bimerera upfa kunungaka kamera sinzi aho ibigambo mvuga bituruka upfa kuma mikoro gusa wumve ko nasenza yibiri ngo Imana icecekeshe umuntu byaranze uko niko kuri nasenza itatu byaranze nasabye bene data b'abanyamasengesho ngo basengere byaranze barambira rukundo bazakwica rukundo bazagushimuta rukundo bazakujyana muri gereza nimucaka mumbwire nzagenda dushaka umutayeri wo kudoda umunwa nuko nta nabahari dore ibyo mubona mvuga nanjye ubwanjye imbaraga zintera kubivuga reka nkubwire ndi umuntu nagira ubwoba ariko ibintu mvuga wamugana bizananyicisha ntago nawe urabizi ko bishobora kuzakwicisha ndabizi nese vore kankubaze nawe jya mu mwanya wanjye ndakagabo gatoya mfite ibiro 45 uyu muhamagaro warananiye yaba hari n'umuntu nawe utwerera naza nkakikuzana ninjoro usinziriye nkakigukubita nawe ukumva ukuntu biryana muhamagaro wo kuvuga ku itoro rya DPR byarananiye niba Imana yaramfashe ikavatirika mbateze kano gasare kanjye simbizi mbega bakureke nawe byarakuyobeye nanjye ubwanjye kwikontorora byaranze ntabwo nza ahantu yacometse buto y'amashanyarazi anyagiserera umunsi nageze amahirwe igacomokora iyo buto Yesi reka nanjye ngusuhuza kandi ngushimira aba badukurikiye ku Isezerano TV ni by'agaciro gakomeye cyane kugarutse kubana natwe ubaye uri mushya urebe hari hasi hari subscribe ikandeho ibigana byacu nawe ugiye ubona mubambere kuri kamera turi kumwe na Ezechiel mwabibonye Ezechiel amakuru yawe turashima Imana twishimiye kongera kubana nawe ku Isezerano TV nanjye ndabyishimiye ko mikaze ku Isezerano TV Ezechiel uyu munsi hari nshaka ko tuza kwibaza ku muhamagaro wawe kuko hari ibintu mbona abantu babatumva nkurikije nk'ibigano bimwe na bimwe njya mbona hari abantu mbona bibaza ku butumwa utanga ku muhamagaro wawe naho ngaho nshaka kukuza kubona umuhamagaro wawe uteye ute buriya rero hari igihe umuntu aba yarahamagawe ariko nawe uko yahamagawe atarabyisobanukirwa nawe ntago uzi ko wahamagawe sinzi ikiciro nakwishyiramo icyo nzi cyo nuko nahamagawe n'Imana gusa kandi ibyo ntegetswe gukora nkora ibyo ubwo rero ninkubwira ngo umuhamagaro wanjye urakomeye cyane ariko kuko hari ibyo ntegekwa gukora njye nkabikora nk'agahato atari uko mbikunze mwango ibintu uvuga nta suko nawe ubikunze suko mba mbikunze kuko ndamutse ari ibintu mvuga ngo ndakunze urebye amatelefoni y'abantu hirya no hino mpamagara abangira inama sibyo no ku mudugudu katabaro pasteur Rushema yanyicaje inshuro eshatu zose Rushema ni pasteur wanyu niwe pasteur wo muri Hoziana yes yanyicaje inshuro eshatu zose antumaho tukaganira nkanahava muri office akubwira iki rero akambwira ati rero nyine akambwira uburyo nagakwire kwitwara mu muhamagaro ibintu by'itorero bivemo ibintu byo gukuriteka ku bakozi b'Imana bivemo nkanahava rwose nanapfukamye nanemeye pe nakuri abyambaye kuri Pastor Claude ariko uburyo biza nkashiduka navuze nanjye ntago mbise Ezechiel ntabantu baraza kuvuga ngo ufite iki ari byo ufite ikibazo cy'uburwayi se kuko niba ari ibintu bawasabiye imbabazi ukabisubiramo nubundi barabivuga bavuga ko nasaze bavuga ko nabwenge ngira bavuga byinshi
ariko ku mudugudu banumirijeho inama kabiri muri biro nyobozi ziyongera kuri izo za pasteur ziyongera ku za pasteur barambwira mwana witora uracyari mutoya itware gutya ufite ni benshi bampugura wumve ko hari nabantu njya nemera ngatakaza kubera kwanga kubera ko mbabeshya ngo ndabumviye ubwo mbifata ka ruko babeshya nyuma nagera hirya nkashiduka byahindutse bimwe twemeranyijwe bikarangira nisanze nubundi nabikoze ubwo rero mpamagaro wanje ntangi bwanje ha mugane wabandi ntanye mbono uzancisha umutwe kabisa kubeshya noze aho ni wowe ntuzagera ryo nawe ukavuga uti menya nanye mfite ikibazo wenda wowe yurebye ubangana ubona nta kibazo cyangwa ubona uri mu murongo w'ibyo ugomba kuvuga nyina impamvu Yeremiya nawe uyu muhamagaro wigeza wugira aravuga ngo iyo umbwiye kugira ibyo mvuga nka kritika nkashaka kubireka mita numva mu magufwa yange hayinzu umuriro nkajegera nkagira gute nkisanga nabivuze rero nange niko bimerera upfa kunungaka kamera sinzaho ibigambo mvuga bituruka ntabwo ari ukukubeshya upfa kuma mikoro gusa ubundi ijoro ryose ndara mu biganiro ninjoro umutima unganiriza bugacya rero nkubwira nti hari ibintu numva nshaka kuvuga ubwo nkaza gutyo ntabyuka ngaze wumve ko nasenza yibiri ngo Imana icecekeshe umunwa byaranze uko niko kuri nasenza itatu byaranze nasabye bene data b'abanyamasengesho ngo basengere byaranze sibyo abankunda barampamagaye barambwira rukundo bazakwica rukundo bazagushimuta rukundo bazakujyana muri gereza mu gihe ari kumbwira ibyo ngibyo mwita mfatwa no kumubwira none handi magambo nkamubana ubuse urabona nduta Pahuro urabona nduta ba Yeremiya bajugunwe mu nzobo mbese nkakubwira ibintu ubundi nawe akarangira avuze ngariko wa mugana umuhamagaro wanje icyo nzi cyo nuko nahamagawe n'Imana kandi ibi bintu papa Imana yigeze ibimubwira iramubwira ngo nzaguha umwana w'umuhungu papa umbyara yaramubwira ngo nguhaye umwana w'umuhungu uzamwite rukunde Ezechiel azaba umukozi wanjye azankorera icyo nzategeka gukora kuri nicyo azakora ntane ubwo ibyo mvuga se hari nk'umugore 19 rimwe yigeze avuga Imana itavuze mpita mfatwa n'umwuka wifuye nk'uyu nguyu ngira ndabuga nti Imana irambwiye ngo urayibeshye kandi umaze imisi uyibeshyera aba yeguye ingoma urabona wa mwuka uba muntuza mu byumba by'amasengesho amaze kwegura ingoma agira gukera titira avuga zomene na zantuza zose azivuza ati ingoma nga yinkubite amaboko yiwahita mera gutya ibi bizamo ibinya byanga kumanuka ndaje mpfukama hasi nshinga ivi hasi ndamugana ngaho nibo ari Imana uri gukorera nkubite iyo ngoma gimanure amaboko yabaye ibinya ni ibintu byabayeho tureba uwitwa Rona arabizi uwitwa Janette arabizi za masaka uwitwa mama Moyiza arabizi ubwo ndimo ndakubwira abantu baba byabaye aho ngaho bareba uwitwe Furemu aho ngaho imasaka abantu bamwe muri abo ngabo twasenganaga mu cyumba cy'amasengesho cyari kimo nk'abantu nka 50 ndumva nihagira n'uwibuka nubyibuka byandike muri comment bibaho ndeba n'amaso yanjye none atari iby'inzozi ntangije ndamubwira nti niwemera yuko utazongera kubeshyera Imana umanure ingoma uyitereke hasi nta kibazo ibyo ngibyo uko nguko nawe umubwira yaravuze ati Imana umbabarire sinzongera ndavuga nti ngaho yitereke hasi mu izina rya Yesu ingoma arayiva dayitereka hasi ntumbaze ngo ibyamugize ibinya ni ibiki ntumbaze ngo ibyari byamukunje amaboko ni ibiki sibyo uwitwa Aaron uwo nguwo yari ahari ijwi ryahise rimwe ngo ngaho isohokere wigendere mwana wanjye ibyo nari ngutumye gukora urabikoze ndigendera maze kuva aho ngaho wa muhanuzi arongera ari kunkubika bigi ayikoza mu birera arizengurutse agira ngo utavuga indimi arahanurira abantu kajya afata umwe ati umwuka amaso nabahaye nayiki dayimoni yinjire muri rukundo aze amvuguruze ngo ndima ngo sindi Imana ivuze kandi ari ndi Imana ivuze abafashe wa muhanuzi wundi witwa Garoni kuko icyo gihe Imana yari yaraduhamagaye turi abahanuzi babiri bakomeye muri ibyo bihe bahanuraga ninjye wabaga kugikarabiro natuza abantu
nta musambanyi wanyuragaho nta muntu wakoze icyahantu wanyuragaho narerekwaga n'ubu ndereka utaza kumbona nagiye kubaza n'umwuka waragiye se narerekwaga urumva byo mu rwego rwo hejuru ariko uburyo nerekwaga ico gihe uyu munsi hari uburyo byiyongereye kurutaho cyane ko ntagihura n'abantu cyane bo mu cyumba cy'amasengesho gutyo ariko iyo ndi mu cyumba cy'amasengesho riba rimeze gutyo hanyuma abatuye inkoni yari afite inkoni twari twaramwise mushumba twaramwimitse izina rya mushumba wacu yaraguze inkoni zingizi bakoresha mu buku abaragi batuye ngo ayikubite wa mutipe witwa Aaron ama ukuboko kumera gutyo kurongera kuzamo paralyze akagira bikanga guhita kumera nk'aho umuntu yagufashe gutyo wawundi Aaron aramubwira ati rukundo ni mu muhamagara akavuga ngo manura inkoni uyitereke hasi mu izina rya Yesu nibwo biri bukundi atabikoze ntakiri bukundi baramamagara ngo ati nyakumuneka garuka bya bindi byongeye byabaye tubane sindi bugaruke urwishigishiye ararusoma avuga ati nuko uri mwana wanjye mbabarira nkorera ineza yuko nari umubyeyi wandeze mu mwuka ndaje nabane ngaho shyira inkoni hasi ariko ntukongere kuvangira umwuka w'Imana ibyo byabayeho umuhamagaro wanjye rero nibyo iyo ntabivuze ibingibi abantu babantukira iyo ntabivuze ndaburara iyo ntabivuze mura n'ikibazo cy'uburwayi iyo ntabivuze mba numva muri ngiyewe ntazi ukuntu meze nabuze amahoro rero ibyo mubona mvuga nanjye ubwanjye imbaraga zintera kubivuga reka nkubwire ndi umuntu nagira ubwoba ariko ibintu mvuga wamugana bizaranyicisha ntabwo uje eh nawe urabizi ko bishobora kuzakwicisha ndabizi umutwe umunsi umwe bizahukata pe none se urabyiteguye ntabwo ubufite witeguye ko bishobora kuzakwicisha n'icyo gihe nirunshikira ubwoba bw'umubiri ntibuzabura ariko kuko nzaba nageze mu maboko Imana izaba yamaze kuntangamo ubwo nyine bazanyicana na bwa bwo ntuze mbihakane ntanise ubu ndaruta Yesu idini uzukuntu ari irigome Yesu yaje aribwiriza akababwira ati umwuka w'Uwiteka ari kuri jye bakaba bati nitwe shya abanyamwuka wese umwuka w'Uwiteka yaturutse he akagenda akagerara nyuma abo yakije abo yagiriye neza baje kuba ati uyu muntu ashaka kudukuraho abantu uyu muntu nabindi agamije arashaka gushinga idini ntabwo bigeze bamenya ko ashaka kubakiza bamugerekaho amakosa atuma bamujyana mu rukiko bamugejeje mu rukiko tinoreze kandi ubona nta cyaha na kimwe afite yego baravuga ati rero kuri genda abona nta cyaha arababanagira bamukoresha ibyo bashaka nibo bamwigice burya Yesu ntabwo yigeze yicwa n'abanyabyaha yego yishwe n'idini niryo ryamubambye ririya cumu ryo mu rubavu niryo ryamwitikuri ahubwo uyu munsi bajya banangaza ngo barimo baribuka izuka rye aribo bamwiyiciye ubundi baba bibuka iki sibyo intumwa zose za Yesu zahise zira mu bihugu bitandukanye zijya kwigisha aho zageraga bo zabwirizaga uwo batukaga yarabatukaga ariko nyuma abanyedini bategaga bavuga ati baje kutukuraho abantu baje gukora gutya nibo batangiye gufatana n'abapfumu batangira kuraguzanya batangira kugira gute intumwa nibo baziyiciye niba abantuza ba rutoroma yabara babazeho impu ba Petero bakabagira bakababamba bacuritse bande n'abandi ubwo urumva ngewe aho batazabinkura rihe rero ndabizi neza ko bizanyica hari n'abamamagara hano kuri telefoni za voice nyinshi mba nzifitemo hano zimbwira ati nyamara urapfuye birarangiye zigira gute none se imiryango ya gereza irafungu none se umugabo witwa Yohana pamukingure gereza ku kirwa ipatimo niho bamufungiye yaganiraga n'inyamaswa zitwa ingona amaso bari barayanogoyemo ibyo rero nditeguye kubipfira ubwoba uwo munsi ntibuzabura mwarabibonye ejo bundi ubushize pastor Claude ansanze mahita atero ati ndagukubita hasi kirya giye nyine nari ubwo urwari ruje byari birangiye yavugaga nturwa akanje karashobotse bya bigambo byanjye bimoze tukora mu mutima ndayibwira nti none ko nkuzize mbona inkuye mu biganza byiwe ariko muri biriya biganza wa bitaza kuba imbaraga z'Imana sinari kuvamo hari umuntu ushaka guhita avuga ngo wigeranyije na Yohana ku kirwa ipatimo niba nigereranyije umwuka wera niwe uzabihamye kandi ibyo mvuga ubwabyo bigaragaza umuhamagaro wanjye Huse none se ngirimo atari nje ubyitegeka kubivuga nese vore ka nkubazi nawe jya mu mwanya wanjye
ndakagabo gatoya mfite ibiro 45 mutumye nanabivuga ntibijya birenga n'inshaka nze nari cyangwa napanzemo ibintu hano mu mufuka byatuma ndemera ni 45 sibyo singira amafaranga wenda n'ibihumbi 100 kuri konti unyumve neza nibera mu nzu y'icyumba kimwe na salo singira ibya mirenge ngo ngire intebe singira ibiki ubundi ubwura mbwanga ibintera kuvuga nibiki hari abavuga umugani ngo ni inzara ngo ni inzara ikuvugisha yaba ari inzara naza hano mfuka amanga n'ubu hari ikigano na ndimo ndeba iyo comment iriho none se yaba ari inzara hari abashuti bigeze kumbona muri cya kigano twigeze gukora kera icyo gihe twagikoranaga niyo bakamana uwo mugabo abaraje anyemera kumbera papa yemera madamu wanjye kumubera papa ubwo urumva twavugaga ngo tubonye iki umuryango kubera ibi bintu mvuga uwo yamvuyeho none z'ubwo yari kuba ari inzara ko nari mbonye umuntu uzajya ungaburira umva iyo comment wende ukuntu ivuga ngo yari kumva hate yigimbire iravuze ngo mushaka akazi mukore mubone ibyo kurya muve mu buyobe itoro ry'Imana ryubatse ku rutare urutare nuruhezo wasa urutare ni Yesu kandi ibyo tuvuga ni ubidutegeka ni yobu yaravuze ngo niyo yanyimye byari binkwiriye none ni nayo yongeye kugira gute niyo yampaye byari binkwiriye kandi ni nayo yongeye kubinsubiza iyi Imana itaguhaye akazi abanyamasengesho baduhuje kwemera nibo babyumva impamvu ya mbere sinigeze niga ngo njye gupiganirwa isoko mba umunyamakuru cyangwa se mba umwenjeniyeri nta mashuri ngira sibyo yego ndi umugabo ndubatse nta n'uwampa akazi ko mu rugo ngo njye gukora akazi ko mu rugo akazi k'ubuzamu nta n'uwangirira icyizere cyo kukama hari uwigeze kungirira icyizere amakazi bamwite Eduard mwarimu amaye akazi mu gihe cyo buretse bajye babanza bumve ibintu Imana iba yaratubujije mu gihe nararamye mba ndasinziriye atashya asanga nasinziriye mba ndarose niba mujya mwumva umuntu wigeze urota boss akamwirukana burya ninge ndose buracya ndamugana ni boss naraye ndose inzozi zawe nkivuga ngo naraye ndose inzozi zawe tizimbwire mba ndazimubwiye zimubwiye ati burya sha waje hano gusinzira nanjye nkizera ngo ubundinze kandi usinziriye abaranyirukanye ndose zake ibintu byabayeho byambayeho mwarimu Eduard wowe Eduard mwarimu wayoboraga ku murindi w'umuhanuzi cyambayeho narindaga mu rugo iwe ndindi zabo abaranyirukanye iriyi masaka narinze etage baba baranyirukanye nta kazi na kamwe ntakoze ahitwa kwa Rosette nahakoze akazi kwa Rorette ntabwo ari Rosette ni Rorette nahakoze akazi amemba 40 ya buri kwezi mutekera nkora ibiki aranyirukana bose banyirukana nta mpamvu urumva narinze akazi k'izamuka k'insengero ariko urumva hari uwaguhaye akazi k'izamura sinzira kandi akazi k'izamura bivuga kudasinzira abandi bo ntibanyirukanye ntabwo nigeze nsinzira uwo niwe nasinzire narinze ku rusengero baranyirukana sibyo yewe nagerageje gukora ibintu byose bitandukanye icyakora akazi mbona njya nkora Imana ntikanyirukane iyo yakampaye n'ukujya gucukura tuwarete z'abaturage iyo nabyo ujya ubikora none ziyo nashomereye nyine byancanze nazengereye inzara bari kwandika mbona yansatiriye imeze nabi ntagenda ngacukura tuwarete y'umuturage iyo hagize umuntu ngira icyizere akama ko kazi nkafata ipiki n'intuza nkacukura nkabona ibyo kurya byo kugabura umuryango hariya muri hafi ruguru ya Mariyoti hari itaje yari iri kuhubakwa nahamenaguye amabeto kugira ngo njye mbone amafaranga yo kwishyura inzu ariko n'ubundi ibingibi mvuga ntizimbura kubivuga ndagira ngo nkubwiye maze gutakaza abantu bagera muri 5 bari abo umumaro kuri jyewe bamvaho kubera bino bintu sibyo bakamvaho bakabanza bakansaba kubireka nkanabemerera nyuma nkisanga n'ubundi ntabivuze none seze niba abo bantu baba ari abo umumaro kuki udashobora kumva ngo ubumve noneho ugumane nabo none se ko nisanga nabivuze ibyo bambujije byabi nibyo byo kubwira ngo abantu ati ngo mvuge ku mazina y'abantu
ibyo baba babimbushije narangiza nkabireka nyuma yaho nkaza na nkisanga nubundi nabivuze rero ibi by'uyu muhamagaro nibyo bimata kubivuga nibyo byivugira ntabwo ari njy'abantu bindenganya nibyo ngibyo nize niba papa imana yamubwiye ngo nzamukoresha ikamubwiye ati satana azamurwanya ariko naga azamubasha ibintu bituma mbyaye rimwe nkapfusha kabiri ubwo urumva ari biki kandi nkihangana nkakomeza nkavuga hari ukuntu waruvuze ngo iyo wabivuze nibwo urya nibyo koko niyo wabivuze nibwo urya sa mbona imana inciriye inzira nkabona nako kazi k'ikiyedi nkajya kuri ariko umaze iminsi ntavuga n'ikiyedi nago nakibona nuko nahamagaye sinabona naho njya kuririmba ngo wenda bame bya bindi bavuga ngo nagatike hago nahabona hari aho ujye bakuvuga ati umukozi w'imana mu muhagatike ukajya kubona baguhaya gatike hari giye ngenda nkabyina umuntu agafashwa ati kubona umuntu arahagurutse akaza akansohekamo amafaranga najya kure nkasangana bitanu bibiri tukarya uko tukishyura inzu tukabaho gutyo iyo nzara banwerera rero ntabwo ari yintera kubivuga iyaba yariyo yaneraga kubivuga nanjye nabireka amazi abo bantu bagakomeza bakambera wuma ariko byaranze uyu muhamagaro waranani iyaba hari n'umuntu nawe utwerera naza nkakikuzana ninjoro usinziriye nkakigukubita nawe ukumva ukuntu biryana uzi gukora ibintu abantu batabikunda uzi gukora ibintu abantu bagutuka uzi gukora ibintu abantu bavuga ngo uri umunyenzara uzi gukora ibintu abantu bakubwira ngo uri umunyeti kandi nawe ubwawe ubizi neza katari byo uzagenda ubaze madamu wanjye mu rugo niba hari umuntu ugira amahoro ni njyewe niba hari umuntu ugira imbabazi hafi ni njyewe sibyo niba hari umuntu ugira n'urukundo rwo gufasha abantu ni njyewe ariko uyu muhamagaro wo kubwira abantu ngo muve mu byaha uyu muhamagaro wo kubwira abanyedini ati nyamara mwitware gutya noneho umuhamagaro wo kuvuga ku itoro rya DPR byaranari niba imana yaramfashije kavatirika mbateze kano gasare kanjye simbizi nago ubwo ni imana yabanteje kabanzongere ariko bibuka ijambo rivuga ngo nzankugize umuhuzo nzahurisha amahanga kandi umuhuzo nta kintu ujye ugirira impuhwe rero muvandimwe vode rwose nguwo umuhamagaro nanayobora no mu byumba by'amasengesho aho nakoreraga abo twayoboranaga iyo babikoraga nabi nkabona babikoze nabi nahitaga nkubwirira burya nkubwirira aho ngaho nkakubwira ati ibi n'ibi ni ibintu bitameze neza rwose itware gutyo ubwo rero iby'uyu muhamagaro wa Yesu kunyicisha umutwe ni ibintu mba niteguye muri gereza gufunga muri gereza ni ibintu bizatubaho si rimwe si kabiri si gatatu amapingu azatujya ibyo turabizi harejo wambwiye ngo batangiye ngo bagiye no kugutega bazakuraguriza bazagira gute evo ni ibintu byinshi ni ibintu byinshi abirirwa bampamagara hati nyamara urapfuye birarangiye abirirwa bagira gute ariko nanjye sinzi cyatumye nshiruka ubwo ntabwo nzi igituma nshiruka amanga gusa abo mbangamira muzajye munyihanganira munambabarire niba ari ibizandimbuza bizandimbura niba ari bizamubugingo ariko njyewe uko nizera ko mba ndi mu murongo wiyampamagaye nizera ko ibyo mba ndi gukora ari byiyampamagaye bibiliya muri Yeremiya nabajije Imana ati mbwira umuhamagaro wanjye ubundi ihita impereza Yeremiya igice cya mbere irambwira ngo uri umuhanuzi uhanurira amahanga yego dore nshyize amagambo yanjye mu kanwa kanjye ngushyiriye hejuru y'ibihugu by'abami n'ibikomangoma ngushyiriyeho gutwika icyo si icya mbere ngushyiriyeho gusenya icyo si icya kabiri ngushyiriyeho kurandurwa urumva harandurwa ibigize gute ibitewe hasenywa ibyubatse hatwikwa ibyagize gute ibitagifite umumaro hanyuma ikambwira ngo ngushyiriyeho gutera imbuto niko ijambo ryambwiye hanyuma mba mbonye uwo muhamagaro ibyo byose rero byo mubona nzankagira gute niba ndijwi rirangurura niba ndijwi ry'urangurura mu butayu niba ndiki niba ndikivejuru niba simbizi nawe wabuze aho wifata nk'ubu ejo bundi tujya gusenga ku musozi mujya gusengera DPR amasengesho nasenze urabizi iyo umuntu agiye gusenga aba yumva ibyo asenga aba ari amagambo yisukiranya
nawe atabasha gukontorora ibyo nasenze mwarabyumvise ibiganiro byaje nyuma y'isengesho ntabyo barabyumvise hari abantu bavanga ngo abafarisayo ngo abantu ngo musenga nk'abafarisayo ibyo byo nge nisanga ariko nabitegetswe n'uze ntago ba wabiteguye n'uze ndabitegura gute umunsi wose unyakira mu kiganiro wari bwabone nzana agenda ngo nsome hari ibyo wari bwambonane wende ukaba wabiraje mu mutwe se ndabirazamo gute wabiraza mu mutwe wabuzinga ibinguraza kuborokora ibyo bintu byose gutya utabisome ko nisanga gutyo ubuntu ubu wajya kumva ngize gute rero ibi bintu nibashaka abantu bareke nyirabyo abyibereyemo kuko ndahamya neza nyirabyo abona ko turi mu mafuti uyu mugabo yego yahita kurura ingota akayishishuma akayivana makayinaga hariya ntagira impu Yesu Yesu niwe munyemu ariko Imana si umukristo Imana si n'umupagani Imana ni Imana twicazwa muri uyu mwanya kubera imbabazi za Yesu twe turi ibinyabyaha byo kubabarirwa iyi turebye tubona nk'abanyabyaha ni natubona nk'ubwoko bwanyu iyo yari Imana ukitwa ngo muri ubwoko butagondijose icyo gihe yari yarakaye ifata Mose ramugatire Mose kubera iyi mpamvu nk'ukigeze ikanani nisubiyeho abirirwa bakritika ngo Imana nijya yisubiraho yisubiraho ikakubwa ati ntukigezeho wari cyamitse igahita iguhondera aho ngaho imbabazi za Yesu iyo zitambitse bati have data nawe naramupfiriye Yesu agahita kwitambikira akavuga ati ngukuye mu menyo yarwo mu nawe ubundi yari ikwije rero aho kugira ngo izaba ari inyiyikira nzicwe nabo mvuga nge singiye kugwa mu biganza by'Imana nuko nahamagawe ungaburira ngaburi utangaburira bireke ariko Imana aho kugira ngo izagukurura ingoti kumare mu mwuka cyihorere ivo urayizi Mbega bakureke nawe byarakuyobeye nanjye ubwanjye kwikontorora byaranze ntabwo nza ahantu yacometse buto y'amashanyarazi anyagiserira umunsi nagize amahirwe igacomokora iyo buto nesevo nabisengeye amasengesho ataramwe atarabiri n'impamvu abantu baba ngo nirirwa mu misozi ngo nirirwa mba ndiguze mana wambabariye kuko iyo nsenze mbwira Imana ati uwiteka mbabarira umpe gufunga umuntu ahubwo ihita wongera iyo nyihamagaye nyibwira ati atsi impano z'umwuka yongera izindi sibyo ibi bintu ndabiretse umuhanuzi akaba arasimbutse akavuga ati ubwo ushize umuhamagaro hasi igiye kukwica nkaba rero aho kugira ngo inyice ndabivuga sibyo rero isi nive mu bidatunganye urumva nta na kimwe Imana izambwira ngo nanirwa kukivuga sindeba ku ngaruka kiri buneze mu bantu ahubwo ndeba ingaruka kiri bunteze n'intakivuga isi rero nive mu bidatunganye abakiteka ku madini amadini bayamenye urumva nibo biyiciye Yesu nibo bazatwiyica ntabwo tuzicwa n'abapagani uyu nagara abapagani bazatwica aba bashumba twirirwa dukomera amashyi ngo bishop nibo bazatwiyicira ntabwo ari abandi nibo bazaturaguriza nibo bazaduhirika mu mpanga nibo bazatugambana tugafungwa na Yesu yarabidusigiye aravuga ati rero bana banjye dore ndagiye ariko mbahaye ubutware ariko mumenye ko bazaba kubita baba Mpora bazabatuka babahora izina ryanjye bazabafata babajyane no mu nkiko babagambane bababeshyera ibibi byinshi ariko nimugera muri izo nkiko nimuzagira ubwoba bw'ibyo muzavuga ibyo muzavuga muzabibwirwa na so uri mu ijuru urumva rero buze turaruta ba Pawulo na Basira babacengeje mu nzu y'imbohe bagezemo batangira guhimbaza Imana bari guhimbaza Imana imiryango yagire zirakiguka ubuze turaruta ba Petero baramubamba bagiye kumubamba gukira bati rero nge ntimubambe nk'umwami wanjye ahubwo muncuri kurutwe mu rucurike baraturika Petero bamubamba acuramye amaguru hejuru intuza bajomba imisumari bararangiza abapfuye atyo bamwe babakebesheje indyo intuza inkezo bazira kuvuga ibi bintu bya Yesu ntuzi ubu twebwe tuvuge iki ubu mvuga iby'abantu bashaka ko mvuga kandi hari iby'Imana amaze gutereka muri aka kanwa no kuri ururimi kandi abantu ntibabyumva bose nibatabyumva nikazi kabo nibindeba ngiye kindeba ni ukuvuga nkakiza ubugingo bwanjye iyo namaze kubukiza rero ubyumva ni amahirwe utabyumva ni ibyago kuri we ubwo rero uvuga ngo ibiki deka nanjye sinzi uko na madamu hari igihe tujya tubishwanira
Nabajya bikubuza. Iyi akambwa ateko nzakubura umunsu. Nizo uzambura nagiye ati nyamara ubwo baba bamukombetse kubwa ati nyamara karakantu. Ubura njya nibaza abantu ntera ubwo bandi batera ubwo bandi muntu. Ibiro 45. Nje utera urugaterwa nk'akanyoni ugatereka hari. Ubwo ndagutera ubwo ushingiye ku. Icyakora umurimo yavuze ngo utakurusha gusenga nakajya gutera ubwo. Niba muzi yuko ntabarusha gusenga mufite ubwo babwiki. Tabeshara. Bafite ubwo babwiki. Niba ntabarusha gusenga bafite ubwo babwiki. Eh. Utakurusha kwi niba ntabarusha kwihangana mufite ubwo babwiki. Muragambara mucaye. Ubuse hari uwakura mu maboko w'Imana itakuye mu maboko. Eh? Urugira ngo hari uwagukuraho igitwikiriza Imana yagutwikiriye. Ntibibaho. Ejo hari umudamu wamamagara ambwira ati rero utangira uzajya wihinduranya. Urumva vewe? Naramubwiye nti ntabwo ndose ama Ben Laden kandi nawe yari ihinduranyaga baramwishe. Yashaka kugira ngo abantu batazajya. Nzajya nihinduranya ngo ngende niyoberanyije ngo kugira ngo imodoka zitazangongera muzi. Ibintu uvuga birakomeye we ngo birabarya mu matwi birabarya nyine bibajengereze bibakuremo ibivumvure. Atuzajya ugenda wihishe. Ati cyangwa uve muri Kigali. Ndava muri Kigali se nge kuba he. Yesu yaravuze ngo mundindire mu murwa. Sibyo. Niba naramubwiye ati rero gupfa ko nzapfa. Ndetse niki kibiri mubona nambaye kizabora ntacyo ndusha bene data bapfuye ntacyo ndusha nabapfuye uyu munsi n'abazapfeje ku rutonde rw'abazapfa ndi ku murongo kandi umuntu wese n'ikizamwica kiba giteguwe ibi bintu ni Imana nibibona ari wa murongo ari ryo gare ejo naramubwiye ni gare ryangira cyari mu mashashi ariko ryamaze gukorwa riracyari mu mashashi eh riri mu mashashi ariko ryamaze gukorwa umunsi ryafunukuwe rero rigahita rishyirwa imbere yanjye nyiri ubushobozi nyiri ububasha zahita mwe ati uri rigare mwenda twigendere zahita nurira ritera umugeri ntera wa kabiri bibe birarangiye abazaririmba bazaririmba ati cyari cyaratugizengereje abandi bavuga ati none turagikize abandi bavuga ati aheza ni mwinjuru abandi bavuga ati bavuga ibintu byinshi bitandukanye ariko nzaba ngiye ibi bintu nange aba nari mfite umuntu nabiho nkabigutwe nabikuzanira ninjoro nkabigukubita nawe kumva ikintu biryana nkabigu ibi ari uzi kuvuga wagira muri karitsiye ko bati dore kara nakanzi kitorero kandi utaryanga naba ndyanga se nkari gumamo naba ndyanga se nkari bwirizamo ati kariya buri wese abakubona mu mwanzi rero ariko kandi nange nshiduka nabivuze nshiduka nahanuye nese manure uko mubizi bahanuzi muhanura ibyo mwateguye umuti ibi bintu hari wambwiye ati uzahunge ndahunga iki se nagamba aza kukibashaka kuhunga urumva aba bari kunkomveka kugira ngo bankubitire aho satana ashaka kunkubitira nezo ugira ngo hari ikindi kandi ikindi byo mbabwira barashaka nceceke ariko se ndaceceka ndimo ndababwira ibyanjye ubuze ndimo ndababwira ibyubaka etaje yanjye abaje babaka amaturo ntibafite ibipangu ntibafite amamodoka bagendamo igihe singenda n'akamoto iyo ngize amahirwe nk'akabona nkabona yo kugategereje singenda n'amaguru iyo ngize amahirwe nkadiridimba nkava nyabugu kuri mucaka yanjye ariko nkashiduka mpatswa gutyo ese ubu nzicwa n'Imana kugira ngo ngire ubunemera kwicwa n'Imana aho kugira ngo nicwe n'abantu ese kireka ubwo nizere ko abantu bazageraho bakakumva wenda bakumva ibyo uvuga bakabisobanukirwa buretse mbanze nisabira imbabazi gato umuntu wese amagambo y'Imana ava mu kanwa kanjye akamurya urubanza runkure hambabarire arutwerera Imana ishobora byose izaba rizamuburane kuko nanjye mbivuga atari uko mbishaka mbivuga kubw'umuhamagaro iyi mana mwese murayizi bari abagabo bagiye kwemera kwicwa atari uko bashaka gupfa ariko bwari ubwo kuronka Kristo murabizi ko na mukozi w'Imana wese udaca mu rugamba rero ibyo tuvuga mu byemere cyangwa mu byange ariko nge mba nzi ko nta rubanza mfite urubanza nagira nuko uyu munwa nawe udoda nimucaka mu mbwire zagende dushaka umutayeri wo kudoda umunwa nuko nta nabahari badodure bekindodo zitahita zicikagurika yego Ezechiel mani bawo mugisha Ezechiel reka abadukurikiye
bashaka gukomeza kugukurikira bajye kuri Kiranuka TV niho ubone kumusubira. Yi bajye kuri Kiranuka TV ni cano yange nayo nafunguye kugira ngo izagica ubwami iby'ubwami bw'Imana. Ibyo munyumvana nibyo mumborana. Bicaho ijambo ry'Imana bwiriza butumwa n'indirimbo. Rero mujyeho munshyigikire nyine nabyabiraye muba bumubona byarabuzi wanje wenda mugiye mukajya muyikurikira igihe cyazagera ibirayi bikazajya biza. Ubundi ninzara ikazara yese nimo ntimushaka ko ninzara irangira abavandi irangiye byaba byiza ariko itunayihoranye nabyo nacyo bitwaye none uhora byemera ko nawe uyifite hezi y'umuntu akubonamo inzara wamuhakanya wamuhakanyara Imana ibaho umugisha ako nta muntu udasonza n'ubu mukanya ndayifite kandi mukanya sa standardya kandi nawe mukanya ararya none sararya adashonje Ezechiel reka ngushimire kandi nshimire n'abadukurikira ibiganiro byacu byo nakagaruka urakoze.